tumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo. Bakristo bavandimwe, ni mama Christina muri kumwe kuri no mugoroba, nongeye kubasuhuza ngira nti Kristo Yezu akuzwe. Tungarutse muri ya gahunda yacu isanzwe yatumenye tuzirikane mutagatifu Kizito Mihigo mu gitabo yise duhoberane n'ubwiyunge kugira ngo tubeho mu mahoro kandi dupfire mu byishimo. Yego, uyu munsi rero turakomeza ku kindi gika gikurikira icyo ejo twabonye. Mu by'ejo twari turimo tuvuga kuri Bamporiki uko nyine yashwanye na mucuti we mutagatifu Kizito Mihigo, ariko Kizito Mihigo akatwereka ubutagatifu nyine icyo busobanura. Nta kuvuga nabi mugenzi wawe, nta kugenda umusebya, agukubisa urushyi ku musaya umwe umuha n'undi urahindukiza arawukubita. Amutwarira imishinga iyo yiganye amafaranga barayideturuna barayamuha yo agomba gukoresha, ndetse n'imishinga yindi yari yemeye gufasha KMP ya mutagatifu Kizito Mihigo. Imishinga bagomba kumufasha barayihorera bikoreramo ibindi, nk'uko twabibonye ejo. Uriya muryango wa WDA Workforce Development Authority bagomba kumufasha nawe uramwihorera. Ubwo urumva yari amaze nyine kutajya imbizi n'ubuyobozi n'abayobozi b'u Rwanda, bahitamo kumwihorera no kumutererana. Baramutereranye ariko Imana yo ntabwo yamutereranye. Ubwo turakomeza turebe uko yakomeje aheka umusaraba. Nongera mbibutse ko kuri uyu munsi aba KMP tugeze ku munsi wa kabiri, twibuka tuzirikana inzira y'umusaraba mutagatifu Kizito Mihigo yanyuze, kimwe n'abo mu muryango, natwe umuryango mutagatifu, umuryango remezo wa Kizito Mihigo. Ubwo iyo mvuze iyo miryango ibiri ikorana ikorana mu buryo bumwe n'ubundi, nubwo umwe umuryango umwe wigenga undi wigenga, ariko bamwe bakora ukwabo. Ngero nkaba nyirimo yose kuko cyane cyane umuryango mutagatifu remezo, umuryango remezo wa Kizito Mihigo urimo n'abantu bose cyane cyane bashyigikiye Kizito Mihigo mu kwemera kwa Kiliziya Gatolika. C'est plus spécifique kuko mu muryango remezo ni abantu bose bazi kandi bakunda Kiliziya Gatolika ntagatifu, kandi turi guharanira ko izina rya mutagatifu Kizito Mihigo ryazandikwa mu mazina y'abandi batagatifu Kiliziya yiyambaza y'isi yose. Iyo gahunda rero twese tuyirimo, abakristu bose ba Kiliziya cyane cyane y'u Rwanda, Burundi, hariya mu karere ka Region de Grand Lac, twese twifuza ko umutagatifu wacu natwe yazamenyekana ku isi hose. Ariyo mpamvu tuwubamo uwo muryango remezo, twiyambaza nyine dukora za noveni nyinshi, twiyambaza mutagatifu Kizito Mihigo kugira ngo akore ibitangaza hirya no hino, kugira ngo mbese azamenyekane. Kuba ari mutagatifu byo turabizi ko ari byo. Kiliziya izakora ibyayo mu kumukanoniza ikurikije druwakano zabo, amategeko abagenga. Ibyo ngibyo turabisabira kugira ngo bizacemo, ariko niyo bitacamo niba mwandike nta kibazo dufite, kuko twebwe tuzi ko Kizito yarangije kwakirwa, kandi tukaba tuzi ko ibikorwa yakoze ari indashyikirwa, natwe kubikurikiza nta kosa ririmo kuri Kiliziya twemera kandi twizera. Yego, kuko ubumwe n'ubwiyunge n'ubundi nibwo Kiliziya dutoza. Ntabwo rero tubukurikiranye cyangwa se tugasingiza cyane tukiyambaza umuntu wabwitangiye akamena n'amaraso ye, ntabwo ari icyaha imbere ya Kiliziya Gatolika. Ubwo rero niyo mpamvu nanjye mu nyumva kenshi ibi biganiro tunakora ntabwo ari ibya KMP, ahubwo ibiganiro dukora ni iby'umuryango remezo wa mutagatifu Kizito Mihigo, kuko niho tuba dushaka gukomeza tuzirikana ubuzima bwe, kugira ngo natwe nk'abakristu ba Kiliziya ye yakunze natwe twitoze nkawe, tugende nkawe
usibye ko nzi ko turi kumwe n'abandi batari no mu kiliziya gatolika ntagatifu, ariko bifuza uyu mutagatifu wacu kumenya ibyo yakoze, byaba ngombwa bagahinduka bakaza mu kiliziya gatolika tukabakira neza nk'abavandimwe, bitaba ngombwa bakaguma basengera aho bari bari. Twese Kristo dukunda n'umwe, kandi aho dutegurira twese ni hamwe, ntabwo ari ahantu hatandukanye, dukunda twese kimwe, nk'uko twabibonye ko ntawe uzinjizwa mu bwami bw'ijuru n'uko ari mu idini runaka uzaryinjiramo, kuko wemeye Kristo wagucunguye. Aho uzaba urimo, idini uzaba urimo ryose, n'uba inyangamugayo ugakora neza ugakurikiza amategeko y'Imana ukaba umuntu muzima, ntabwo Kristo azagutererana. Yego, reka rero naho KMP rero aho bitaniye, KMP ni umuryango Kizito Mihigo yishingiye mbere akiriho, mbere y'uko yitaba Imana. N'imiryango yose yavutse nyuma n'iy'abamukunda ni amashami yashibutse meza cyane, kandi natwe dushyigikiye yose ko akomeza akora ibyo bikorwa bizima bitagatifu mu maso y'isi yose, ndetse no muri kiliziya zacu dusengeramo hirya no hino, tugakomeza tubaho twigana ibyiza. Izo ni imbuto rero za mutagatifu Kizito Mihigo aba ari kwera, kuko natwe tuba tugomba nyine kuzerera abo yadusigiye. Yego, ubwo rero reka dutangize isengesho kugira ngo dushyire imbere y'Imana. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amen. Muvandimwe wanjye Yezu Kristo wambwe ku musaraba, uranzi neza, uzi ko nteye, uzi ibitekerezo byanjye, uzi ibyo nkeneye, ibishimisha n'ibinkomeretsa umutima. Si ngombwa kwirirwa nkubwira ikindi ku mutima, uzi byose. Umusaraba unshengura ibitugu, wowe uzi uburemere bwawo kundusha. Ntabwo nje imbere yawe ngamije gusaba gukuraho ikigeragezo cyanyoroheye, ahubwo ndagusaba kukifashisha gushaka kw'Imana Data gukorwe munsi no mu ijuru. Ndifuza cyane kunyurwa bidasubirwaho no gushaka kwawe kugahora kumbera impamvu y'umunezero nyakuri, kuko nzi ko wantoye nkubera umwigishwa n'umuhamya. Uwo murimo watangiye muri njye ukomeze kugeza ku ndunduro, kugira ngo izina ryawe rirusheho guhabwa icyubahiro. Amen. Aleluya. Bakristo bavandimwe, inshuti zanjye, uyu munsi nababwiye ko ari uwa kabiri tuzirikana umusaraba Kizito Mihigo yahetse hariya mu gihugu cy'u Rwanda, kugira ngo abone uko azapfira ubumwe n'ubwiyunge mu banyarwanda ndetse no mu karere kose ka Region de Grand Lac. Yarawuhetse rero umusaraba buri munsi, umusaraba buri munsi muba mutoteza, haba mu mirimo ye yo gushimangira umuryango we KMP kugira ngo uzabeho ushobore gukura. Barawurwanije cyane, bamubuza gukora, bamubuza uburyo, baramuburabuza, bagera aho bamufunga, bagera aho bamutoteza, bagera aho bamwica. Ibyo twarabibonye simbisubiramo. Okay, ubwo rero turakomeza. Uyu munsi agira ati nibajya kubabwira ko uyu munsi ari ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri umwaka wa 2021. Ni itariki y'umunsi ni kuwa mbere. Ndabifuriza icyumweru cyiza, batangiye icyumweru cy'akazi n'abari mu rugo mwese, ariko mbamenyesha ko hano twebwe muri Amerika byacitse rwose. Imbeho iteye ubwoba yakubise Amerika yose muri state zose, n'iwacu hatakonjaga, muri Texas hakonje, ku buryo imihanda ubu yafunzwe, kubera ko hano muri Texas twebwe ntabwo twagiraga rwose ibintu bita ice mu mihanda. Ubwo rero ni ugukomeza dusabirana twese, kuko ibi bihe nabyo ntabwo byoroshye, aho usanga ahatajyaga hakonja hatangiye kuza imbeho, kandi ubundi hahoraga ari ahantu hashyushye. No gusengera rero abari mu mbeho ikakaje, urumva twabaga muri za dogere 70, natwe twageze muri za 10 na zingahe. Ubwo urumva rero abari basanzwe bakonje aho bari, turabasengera rero mwese muri mu bihugu bikonje cyane, kugira ngo Imana yongere ivushe akazuba ku mitwe yacu, twongere tugire agashyuhe,
twongere tugaruke mu buzima busanzwe. Imana rero twese turinde ubwo bunyereri, ubwo bukonje, tugume mu rukundo rwayo kuri uyu munsi, ku munsi muri iki cyumweru cya Valentine. Yego, nuko Kizito Mihigo uyu munsi aragira ati: ahagana mu mpera z'umwaka w'2013 abantu benshi barimo abanyapolitike barampamagaye bambwira ko nateje amahano njya gusaba uburenganzira mu bunyamabanga bwa FPR. Igihe yajyaga kwa Ngarambe, ubu nibyo avuga, yaka uburenganzira bwo gukoresha ko bakoresha indirimbo ye yindi yitwa Intare yampaye agaciro. Arakomeza agira ati: ndabyemera kandi babwira ko ari uburenganzira bwanjye. Bose baravuga bati yego, ariko hano ntibikorwa. Kizito akomeza agira ati: ndambiwe n'ibi byango hano ntibikorwa. Imvugo numva kenshi no mu minwa y'abaminisitiri mu kuvuga ibi muri rusange. Iyo bavuga ibi baba bashatse kuvuga ko u Rwanda atari igihugu kigendera ku mategeko, kandi ko ibyemewe cyangwa byemejwe n'amategeko ahandi bitazakorwa byanze bikunze hano iwacu. Ntabwo nkunda cyane iyi leta ntakazamo uburenganzira bwanjye, nyamara i Burayi nk'urugero ndabufite. Noneho numva ntakiri muri sisiteme kandi nshaka gusubira ku isoko source. Wa Kizito urumva Kizito avuga ati: iyo ngiye mu bihugu by'i Burayi numva mfite ubwigenge, numva mfite uburenganzira bw'umusitizeni w'i Burayi cyangwa uhatuye, niba badafite ubwenegihugu. Bya bihugu bikomeye zira za Burayi na Amerika, nta muntu upfa kuguhohotera, nta muntu upfa kukurenganya, nta muntu wapfa gufata igihangano cyawe ngo agende agikoresha ibyo ashaka atakurishye, mutanabivuganye, mutanabisezeranye. Niko bimeze muri bihugu biri develope, bihugu byateye imbere. Noneho hano rero Kizito bari kumubwira ngo hano ngo ibi ntibivugwa, ibi ngibi ntibikorwa, ngo bikavugwa n'abaminisitiri muri guverinoma. Bivuga yuko bose babizaranyeho muri iyo sisiteme yawe ya PF, bavuga ngo hari ikivugwa n'ikitavugwa, ngo wa mwana wiceceka. Bimwe Karasira yaririmbye, Karasira w'umugabo yaririmbye ngo cishwaha, hari niba bafite yitwa cishwaha, iratangaje cyane, narayiteze amatwi ndumirwa. Ubwo rero Kizito nawe yumvaga arambiwe ibyo byitwa cishwaha ziba wivuga ibi biravugwa, ibi ntibivugwa. Umwana w'umujenero nka Kizito akavuga ati: come on, njye naje hano nzi ko ari iwacu, ari nk'uko ubundi iri iwabo ishonda umukara. Iyo uri iwanyu ubaza icyo ushaka, urateta, ugira duruwa zawe, uburenganzira bwawe bwose buba bwuzuye. None we hano iwabo yaje aturuka i Burayi iwabo ngo yisanzure, asanze baba muri cishwaha, bakaba muri tezevu. Oh my God. Urumva ni akaga gakomeye, byaramushobeye. Yaravuze ati: se n'uburenganzira bw'indirimbo yagiye simbubaze ngo hano ibyo ntibivugwa. Ati kibabaje n'abaminisitiri muva babivuga. Ubwo rero yaratangiye guheka umusaraba, kuko yemeye guceceka. Uburenganzira bwo kubona indirimbo yarabureka, ibyo byose bagomba kumufasha barabireka. Aheka umusaraba gutyo nyine, asa n'ubaye igicibwa muri kominote y'igihugu avukamo. Aba igicibwa, Kizito arumirwa. Ubwo ariko urumva haba harimo ikintu cyo gushaka gutera abantu ubwoba. Nuvuga iki ngiki uzashwana n'abategetsi, regime ntizakureba neza, kubera ko urimo usakuza. Nawe ubaza RPF ibi n'ibi. Nibyo shyaka ryafashe ubuyobozi butegetsi ibufata ku mbunda. Buriya ari nk'aho bakamubwira ati: wowe turi mu ishyamba, sasa wowe wari uhari wa muginga we. Bashaka kumubwira gutya, turi mu ishyamba wari uhari, twari turi kumwe. Yari umwana of course,
Kizito yigeze gushaka no kujya muri APF kuba umusirikare ariko ngo biranga yakiri muto cyane. Ubwo rero basa naho baba bakubwira gutyo bati ceceka, jya ufata ibyo baguhaye ibyo bataguhaye uceceke, koze ibintu tuzaza twe tubikora icyo dushaka, ugomba guceceka kuko twifatiye igihugu ku ruhembe rw'umuheto. Ngayo nguko iyo dictature rero Kizito nawe yamubereye umusaraba yagombaga guheka, awemera nyine ukuri, nuko arababazwa. Reka twibutse rero ka karimbo mu Kiliziya natwe tuyaturirimba ko Yezu yahetse umusaraba w'ikaruvariyo, kandi Yezu yaravuze ati, ndumva narahabasomeye muri Bibiliya ntagatifu, avuga ati udafite umusaraba, udahetse umusaraba ntabwo tuba turi kumwe. Umuntu wese ukurikiye Yezu Kristu iyo yirebye mu mibereho ye agomba gusanga hari umusaraba ahetse. Icyo gihe niho amenya yuko ari inyuma ya Yezu Kristu, ko niba Imana Data yarohereje umwana wayo ngo ababare kugira ngo apfire abanyabyaha nabo bazashobore gukingurirwa ijuru, nta kuntu wowe mwana w'umuntu uzabaho widegembya ugenda mu nzira z'igihogere ngo ijuru uzaribona utarikoreye. Reka da, ntibishoboka, ntibibaho. Umuntu wese ujya mu ijuru, inzira ijya mu ijuru twarabonye ko it's a narrow way, ni akayira gafunganye. Ntabwo baba bavuga izi nzira nyabagendwa ucishamo imodoka cyangwa iki, biba bivuga inzira zitoroheje, inzira usangamo inzitane, ariko ugakomeza ukwemera n'ukwizera muri Kristo Nyagasani, akaguha imbaraga zo kuhatambuka no guhafunganya. Ukanyura ahantu abantu bakujombye amahwa n'ibikwasi, ugashinyiriza bakabikujomba, ubujinya bakagutera, ako karengane bakakagukoreraho nk'ibi bakorera ku Kizito, bamuzi uburenganzira bw'indirimbo ye, bamuzi ibintu byose, bamukoza hirya no hino, bamukubitamo amapingu, bamujyana imbere y'abantu bamwerekana ngo niyemeze ngo yaragambanye, ngo niyemeze ngo agiye kwica perezida wa Repubulika, kandi nta hantu bihuriye, mbese bakaguteruriza ngo yemeze ibyaha utari ufite. Nguwo umusaraba rero yarawuhetse. Ubwo rero natwe mu mibereho yacu twemeze ko hari imisaraba tugomba guheka, kandi tukayihekana ukwemera, twizera neza ko Yezu Kristu ari ni control, atureba, atuzi kandi adufasha, kandi yishimira ko tuwuheka, kubera yuko niwo temera izatugeza mu bwami bw'ijuru. Hari akantu nakunze cyane nabonye kuri Facebook. Kuri Facebook nahabonye akantu, bari abantu bikoreye imisaraba, bishushanya ko bari mu isi nyine nk'ibyo turi kuvuga, babikoreye imisaraba. Noneho bamaze gupfa, buri wese umusaraba we yaragumanye. Aragumanye nyine awikoreye ku bitugu. Noneho baragenda bageze ahantu, ngo bamaze gupfa, bagera ahantu basanga harimo umukokwe bagomba kwambuka umugezi kandi hatemereriwe. Guess what? Abari bafite imisaraba miremire, iremereye, iri ntago navaho ni fensi, ari umusaraba. Donc umusaraba munini muremure, abari bafite umunini muremure, nibo bari bafite chance tebwo. Bahise bakubita umusaraba wabo ku nkombe imwe, wambukira ku nkombe yo hakurya, noneho bambuka bibarada. Ikintu giteye ubwoba nuko hasi muri urwo ruzi, nditswa ruzi rwa ruzi rw'umuriro, indimi zirabya, ku buryo niba uguyemo nyine ujya muri gehenomu, aho uzashya ubuziraherezo. Noneho rero hakurya y'uwo mugezi hari Yezu Kristu, ateze ukuba arambuye ukuboko kwe kw'indyo kugira ngo yakire buri mwana we wese wahetse uwo musaraba. Uwo mwana nyine washoboye kwambuka uwo mugezi agenda kuri uwo musaraba yari yaratwaye igihe kinini, noneho akambuka hakurya, ahita afata mu kiganza cya Kristu amuhobera, amubwira ati welcome to the royaume des cieux, ati bienvenue dans le royaume des cieux, amwakira mu bwami bw'ijuru. Ngayo nguko rero narabirebye ndavuga ne nka data ziko bya bintu bigomba kuba ari byo. Ntajye byarazekeje, byanteye ubwoba, ariko barazitsabira, nashimije n'abantu biriya bintu bigomba kuba ari byo. Umuntu wese uhetse umusaraba, urabizi iyo upfuye uba uruhutse, kuko uba ugiye kujya ahantu utazongera gupfa ukundi, utazongera kusonza ukundi,
utazongera kubabazwa ukundi, utazongera kubona ishyari, utazongera kubona za dictatorship nk'izi ngizi, utazongera kubona abakubwira cishwa haziba n'ibindi nk'ibyo. uwo wagiye mu mahoro arambuye. Tekerezaho niba wikoreye umusaraba uremereye, uyu nguyu uremereye, nk'uko abakristo babajujubyaga bakabatesha umutwe bakabica bahagaze, ntihagire umuha akazi, aririmba indirimbo y'urupfu, aririmba arengera abantu tudashaka ko arengera mu mwimakazi, ntihagire umuha imfashanyo y'umuryango we, banza hari yari atakigira n'aho arahura da, niba mu Rwanda bakirahura simbizi. Nuko noneho rero umunsi umwe wakwitaba Imana bo bakibwira ngo barakwishe, wa musaraba ukabona wari muremure, Imana akakwereka uwo wari uhetse kureshya, none ukaba ari wo wambukiraho Yorodani, hasi muri Yorodani ari umuriro gusa, ukambuka ufata, bikaguha intambwe yo gutera intambwe ufata mu kiganza cya Yezu Kristo, akubwira ati urakaza neza mu bwami bw'ijuru. Karanshimishije cyane. Navuze ko nisubira kugira ikintu kindemera mu buzima sinzarira, sinzinuba, kubera ko nzi neza yuko ni chance Imana ibiguhaye, ngo nuwuheka witonze wimanganije utinuba, byanze bikunze uwo musaraba niwo uzambukiraho Yorodani ugana mu bwami bw'ijuru butazashira, usingira ikiganza cya Yezu Kristo akubwira ati urakaza neza mwana wanjye mu bwami bw'ijuru, ngwino dore aho naguteguriye ni hano. Urumva ukuntu ari byiza, umusaraba uraryana, urababaza, ariko tuwihanganire, tumenye yuko tutazinjira mu bwami bw'ijuru tutawuhetse, kuko none si cyo turicyo ni igiki. Turutase umwana wayo umwe w'ikinege yemeye akabohereza kugira ngo aduhe urugero rw'uko uzakurikiza urugero rwo nawe akemera kuheka akababazwa mu bwitonzi no kwihangana, ku munsi wa gatatu azazukana nawe. Bivuga ngo bidatinze nyuma y'urupfu rwawe Imana izakwakira iguhe ibihembo by'ibyo wakoreye hano munsi. Muri Bibiliya rero Izayi nawe araduhumuriza muri iyi misaraba duheka yose, muri iyi si imisaraba inyuranije, bwo Kizito yahetseho gutotezwa kubera ubutumwa bw'Imana yigishaga abanyarwanda n'andi mahanga yose y'ubumwe n'ubwiyunge, ariko abandi bafite indi udafite uwo nguwo waza guverinoma azi gutoteza. Ushobora kuba ufite umugabo cyangwa umugore ukubuza kujya gusenga mu idini ushaka, akagutorotera akakubuza epfo na ruguru, cyangwa akakubeshaho nabi uri umugore w'umukristo cyangwa umugabo w'umukristo. Ushobora kuba uhetse umusaraba w'abana wareze uko ushoboye kose, ariko bakanga bagatana bakajya mu nzira mbuga hora ku mavu basengera nka Saint Monica, bana bakanga kugarukira. Ushobora kuba ufite umusaraba wo kubura akazi kandi warize ugashomera ukicwa n'inzara. Ushobora kuba ufite umusaraba w'ababyeyi gito. Ushobora kuba ufite umusaraba wo kubaho wigunze utagira inshuti, abandi bafite inshuti magana ibyatsi. Imisaraba ni myinshi, ariko duhura nawo wose tuheke twishimye, kuko Nyagasani Yezu adutegereje hakurya ya Yorodani, kandi iteme tuzambukiraho n'uwo musaraba. Ngayo nguko. Izayi aravuga ati witinya, ubwo ni mu mutwe we Izayi, mu mutwe 41 umurongo wa 10 aravuga ati witinya kuko ndi kumwe nawe, wikwiheba kuko ndi Imana yawe. Nibyo rwose, ndagukomeje, ndagutabaye, nkuramize ukuboko kwanjye kukurenganura. Amen, haleluya. Ayo ni amagambo y'umuhanuzi Izayasi hatubwira ko tutagomba gutinya, tutagomba kwiheba, tutagomba kwinubira imisaraba, kuko Nyagasani byose arabireba, ari kumwe natwe uyu munsi ndetse no mu bihe kugeza igihe bizashirira, igihe kizarangirira cy'isi. Ku musaraba Yezu umukiza wacu, ku musaraba waradukijije, udutangirira ikirukiza, utsinda uwari watwigaruriye. Nyagasani turabawe, ku musaraba yatweretse urukundo, ku musaraba ntituhibagirwe.
uwadukunze, tujye twita kuzategeka byose, tube abe adutwaje. Ku musaraba yaduhaye umubyeyi, ku musaraba twabonye Mariya, Eva yari yaducumuje twese, naho Mariya dukundisha Imana, twiringiye umubyeyi. Amen, aleluya. Ku musaraba twahoneye umubyeyi Mariya, tumwisunge buri munsi tuvuga rozari cyangwa ishapule ya buri munsi. Ku musaraba Yezu yaraze Yohani Bikira Mariya nk'umubyeyi we, abwira Bikira Mariya ko Yohani nawe ari umuhungu we, kuko we yari yitahiye kwa se mu ijuru. Nuko ngo kuva icyo gihe Bikira Mariya ajyana n'iyo ntumwa Yohani, barabana kugeza ubuzima bwe burangiye bwo ku isi. Natwe rero tubane na Bikira Mariya nk'umubyeyi Yezu Kristo yadusigiye kandi yadusezeraniye munsi y'umusaraba. Tumwisunge, azadufasha guheka iyo misaraba, azadusabira, azadutwikira igishura cye, Satani ntazigera atugeraho. Mbasabe mwese umugisha w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Yari Mama Christine ubakunda cyane.